Hello guys, ese wari uzi ko ushobora kwikuramo email muri telefone yawe kugira ngo nujya kuyiforomata bitaza kugira ingaruka kuri telefone yawe? Akenshi na kenshi abantu bakunze guforomata telefone zabo, ugasanga harimo email, ariko kuyikuramo byarabananiye, bikaza kugira ingaruka nyuma yo kuyiforomata. Reba iyi video kugeza irangiye kugira ngo ubashe kumenya ukuntu wakoramo email. Wowe niba uri mushasha kuri iyi channel yanjye, wakanda subscribe, ukanandika muri comment y'ikintu twaza gukora muri video y'ubutaha. Let's go, kanze nkwereke ukuntu ibi bintu bikorwa. Okay guys, mumeze mute se? Nizere ko kuri iyi video yanjye wasoje gukora subscribe aho ngaho, wakanze like, ndetse watanze na comment ku kintu tuzagukora muri video y'ubutaha. Aha ngaha ngiye kukwereka ukuntu wakora email muri telefone yawe mu gihe ugiye kuyiforomata. Kubera ko iyo umaze kuyiforomata harimo email, biza kuyigiraho ingaruka kuri telefone yawe nyuma y'uko umaze kuyiforomata. Dore ngaha ugiye kuza utangire uze muri email yawe. Dore email iri muri telefone yanjye, dore ngiyo, niyo ngiyo. Ndaza nyikandeho, uri buze gutegereza, uraza utegereze. Aha ndagira ngo urabona ko byakunze, namaze kwinjira muri email yanjye. Ndahita nza aha ngaha hejuru, aha ngaha hari inyuguti ya E. Ubwo nyine izina ryanjye ritangizwa n'iriya nyuguti. Niba nawe witwa irindi zina, inyuguti yitangizwa n'izina ryawe iraza aha ngaha hano hejuru, niho urabibona. Urahita uza ukande kuri iryo nyuguti itangizwa n'izina ryawe. Dore ngira ngo urabona email zose mfitemo. Dore mfitemo iyi ngiyi, nkagiramo n'iyi ngiyi, nkagiramo n'iyi ngiyi, n'iyi ngiyi, n'iyi ngiyi, hamwe n'iyi ngiyi. Mfitemo email nyinshi cyane. Ngiye gukuramo imwe kugira ngo mbereke ukuntu wakura email muri telefone yawe. Noneho iyo ufitemo email nyinshi muri telefone yawe ushaka kuyiforomata, ntago wavuga ngo urakuramo email imwe muri telefone yawe. Zose bisaba kubanza wazikuramo. Ntabwo wakuramo imwe kugira ngo birakunda kandi ufitemo email nyinshi, ntabwo byakunda. Dore wowe nta kindi kintu uri buze gukora, uraza nugera aha ngaha, urahita umanuka aha ngaha hano hepfo handitswe "Manage account on this device", niba uri buze gukanda. Numara kwakanda, uri buze gutegereza, barakugeza aha ngaha kuri email nyinshi ufitemo. Izi zose nizo mfitemo: Ishimwe Samuel, Fabrice turi kumwe nayo, niyo nsaba. Izi zose nizo email mfitemo. Ngewe ngiye gukuramo iyi ngiyi ya kabiri, iyi ngiyi ya kabiri ya Ishimwe Samuel. Ndi buze kuyikandaho. Nimara kuyikandaho, barakwereka aha ngaha hameze gutya, barakwereka ya email yawe ugiye gukuramo, bakwereka Google account, bakwereka account sync. Rero nta kindi kintu uri buze gukura, izo uza kano kantu, rino jambo riri mu nyuguti mu ibara ry'ubururu. Aha ngaha mu ibara ry'ubururu handitswe "Remove account", uri buze kuhakanda. Numara kuhakanda, barakwereka aka kantu kari hasi, bakahita bakwereka ngo "Remove account". Nta niho uri buze kongera gukanda. Ngira ngo urabona ko yuko ya email yacu yamaze kuva muri za email. Twari dufite email itandatu, ariko dusigaranyemo email eshanu. Ngira ngo urabona ko email yawe yavuyemo. Noneho iyo ufitemo email nyinshi, ngira ngo nabivuzeho, zose uzikuramo iyo ugiye guforomata telefone, cyangwa se iyo ufite email z'abandi bantu benshi udashaka ko zibamo, wabigenza gutyo ukazikuramo. Ngira ngo nituza tugasubira hano inyuma, twongera tukagaruka aha ngaha, twongera tukagaruka aha ngaha hejuru, aha ngaha tukakanda kugira ngo turebe neza niba ya email yacu yavuyemo. Uraza ukande na n'ubundi handi twatangiriye. Ngira ngo urabona ko ya email tumaze gukuramo ya Ishimwe Samuel yamaze kuvamo. Ngira ngo urabona ko yamaze kuvamo, nta email irimo. Ngira ngo urabona yuko ntayo irimo. Dore email dusigaranyemo ni izi ngizi, ni email ni itanu. Kugira ngo uribuka yuko twe dufitemo email itandatu, ariko dusigaranyemo email eshanu. Dore niba nawe wakunze iyi video, wayikorera share, ugakora like, ukandika muri comment ikintu naza gukorera muri video y'ubutaha. Ciao ciao.